Mana we, mbega agahinda Dive, wari wafata umugabo wari kurongora? Umugabo wanjye asigaye arara arongora umu ex we bakundanaga mbere yuko tumenyana. Yaranshutse amuzana mu rugo nk'umukozi, arambwira uti ni umwana w'iwacu abayeho nabi, reka bari butubere umukozi nibura amafaranga tuzajya tumuhemba uti azajya agira icyo amufasha. Yebaba data we, umve ngariko umugabo wanjye arabyuka nimugoroba akajya kurongorana n'uriya mukobwa. Umva, niyo naba namuhaye, niyo naba ntamuhaye, rwose njya kumva nka saa tanu gutyo saa sita, umugabo arabyutse shyo akabaciye akajya mu cyumba cy'umukozi akajya kurongorana na wa mu ex we. Uriya mugabo wanjye tumenyana bwa mbere, twamenyanye ngiye gutega moto, yari umumotari. Umva, yaranandongoye uwo munsi wa mbere antwara. Umva rwose pe, ibintu bigenda neza. Umva, yantwaye anganiriza, nyine nari neze ngiye mu kazi, urumva, arantwara antwara anganiriza, tugenda tuganira. Umva, mbona ni umwana mwiza bya hatari. Yego, uwo munsi nateze moto, imodoka yanjye yari mu igaraje. Noneho ndangije kwa kundi, nyine abamotari urabizi bagira amagambo menshi. Arangije arambwira ati ese mabuja, wahafashe nimero zanjye ukaza kumpamagara nimugoroba nkaza no kugucyura. Yewe, kuko nari namwikundiye, mbona ari umusore mwiza uganira, nuko twahanye nimero nimugoroba amvanye ku kazi. Yego koko, ndakubwiza ukuri yuko naraye iwe. Ndikubwiye ntabwo wabyumva. Hari igihe uhura n'umuntu mugahuza nyine tu. Iryo joro anga antahana, nabwo yantwaye anganiriza, tugenda tuganira. Noneho urabizi abamotari ukuntu bagira amagambo menshi adashira, twagiye tuganira, birangira tuganiriye ku bintu by'abasheri by'abagore n'abagabo, tubiganiraho tugeze aho tujya mu bistori byo kuryamana nyine by'imibonano. Egomana, umumotari yanjombye umunwa ntera sitori, birangira umunsi wo kunyicaye kuri moto. Kwa kundi nyine umuntu akuganiriza neza akakubwira ibigambo bikagushyukwisha. Umumotari yantwaye anganiriza, bitugeze aho ngaho neza neza ndashyukwa pe, bya nyabyo ndashyukwa. Nuko tumaje gushyukwa, urabizi njyewe igihe cyose mba ndi mu kazi. Noneho muri iriya minsi ho, cyane ko nta n'umukunzi nari mfite, nahoraga mu kazi, nta mwanya w'ibyo ngibyo nabonaga. Ukuvuga ngo ndaryamana n'umuhungu, reka reka, nari maze nk'imyaka ibiri, urabizi si ibintu byanjye. Nari maze imyaka ibiri ubwo nashwanaga n'uwo muhungu wa mbere. Kuva icyo gihe nta wundi musore twari twakongera kuryamana. Ariko uwo munsi ntahana n'umumotari yaranganirije, tugera kuri iyo ngingo tuyigezeho rwose, numva umubiri wanjye urabikumbuye. Bitewe n'uburyo yabinganirizaga rero, ambwira we na sheri we ngo uko bari babanye, nyuma bakaza gushwana, wumve ngo yarabimbwiraga uburyo baryamanaga, nkumva ndashyukwe pe. Akambwira ibintu yakoreraga uwo mu ex we ngo ariko ntanyurwe, nkumva ndashyukwe. Wumve ngo umushyukwe waranyishe, ngeze aho kwifata biranga, mbibwira umumotari, ndamubwira uti mota, uri umugome ntakubeshye, sinzi ko ndi businzire, utuma ushyuka unteye. Ubwo nibwo yanyendereje arambwira ute se nta mushero ufite, nta mugabo? Ndamubwira ute hoya, nawe urumva, naho twahereye tuganira. Arangije arambwira ute se niba nawe wantumiye nkazi wowe tukiraranira. Urabizi ngira amakenga, aravuze ati hoya, ntabwo ntajyana umuntu ntazi wanjye, twagira yakaniba. Nuko yahise ambwira uti se twajyanye iwanjye, mubaza aho ariho, arahandangira. Byarangiye dutahanye, narababwiye uti mva nkubwire tugende tugakore kamwe, nitukarangiza ujye wantahana pe, njya kumureba. Urumva twajyanye iwe, nta yindi gahunda pe, nta rundi rukundo, nta zindi santima. Oya, kwari ukwinyensebura gusa, kwa kundi nyine ubufatiwe aho ngaho, ukavuga uti reka mpite ewana nirwanaho, nta kindi. Twaragiye angeze iwe, mbona ni muri geti aho nyine y'amafuti, ngira ngo ni nka zanzu bishyura nk'ibihumbi makumyabiri cyangwa mirongo itatu. Mbona ewe saro nicyo gikoni nyine gito zisekeje, ariko ibyo ntabwo byari ibintu byadanje, ikibazo nari nifitiye cyari icy'umushyukwe. Nuko
kuhagiye mu nzu nyine tugezeho ngo muri salon cyokoze mubaza dushe ye ahiri mbonire hanze ndamubwira utereka mbanze nge dushe nawe urabyumva umunsi wose mu kazi ntago wagenda ngo uje kubumbura amaguru imbere y'umugabo utaroga icyokere ubukarekari narabanje ndoga urumva ndangije koga ndaza umusore mpake yambona mamaze n'igihe agiye kunzanira agafanta mbona yanzaniye agafanta ka citron nta no kubanza kumbaza utese ni kunywa umwanya barampfunduriye ndanywa nawe yarafite akako kaho ngaho turaganira gake gake ubundi umusore ambwiye ati twigire mu cyumba nuko twagiye mu cyumba cye ariko mve ngo yakuyemo ya myenda y'abamotari ndisi mbona ni mwiza bure birabyenda afite ukuntu bibapfukirana tukabona bose barasa ariko rwose niko bwa mbere nari mbonye umusore mwiza w'umumotari ufite penke ye nziza ukeye nuko twageze mu cyumba ntize mu cyumba umusore aratangira nyina yaranyambrasa aratangira arankora ariko ibyo byose numvaga atari ngombwa nari meze nabi pe nabona nzi yuko namukunda naye nimereye nabi gusa cyokoze mbonye ubuzima bayemo ndavuga uteye umusore uko byagenda kose ndamuremera nkibona ubuzima bayemo nyine nkibona gitabamo nese mvuga uteye umusore ndamuremera nuko ari ku musore atangira nkorakore mu mabera nkorakore hehe iyi kuko nari mvuye koga nari nkenyeye swime nje nsanga nawe yakuyemo nyine yambaye swime imyenda yikuyemo yashyizeho hirya ibijire ibikasike byose yabisize muri saro umusore yarankorakoye umva arantigura icyo bita gutegura arantegura ndagenda neza noneho njya nashyukwa bundi bushya njya nashyukwa umve ngo numvaga mfite santima zabyo byahatari kubera nyine igihe cyari gishize yarandongoye turaryoherwa turiyongeza bigeze nka saa yine gutyo saa tanu narebyana amasaha ageze numva n'ubundi sindabihaga ndamubwira utereka nirarire turazinduka unjyana mu rugo nararyamye bukeye mu gitondo sinzi ukuntu nakangutse mbyuka nsanga umusore yanjyaniye amazi muri dushe nsanga we yanoze kare nsanga yafashe inkweto zanjye nagiye nambaye ubukweto bwa shinga nyine nsanga yabuhanaguye mana sha divi narabyutse birandenga ndeba umusore nsanga yateguye ibintu byose icyayi naramaje se ibintu byose wabikoze ryari ahangaha ati ngiye ndazinduka n'ubusanzwe narabyutse abamaye inkweto njya muri dushe nsanga nteguriye amazi isabunira aho nubwo ubona bwari ubuzima buciriritse ariko umuhungu yampaye keya yewe wa wundi wa mbere witwa ko ari umuvepi twakundanye tarama uzi umuhungu urwanagurira inkweto yarazihanaguye rwose nuko narabyutse rero navuye koga ndangije aranyakira nyine mu cyayi ndambara umusore arangije nuko nakubitamo ijire arantahana hari mu masaha moya umva ngo icyo gihe nageze mu kazi ntinzi arantahana ariko ngenda nishimye ku buryo utabasha kumva nibazaga nyine ibintu byambayeho nibaza ukuntu naryamanye n'umuntu tugihura nibaza ukuntu umuntu yarayandongura umuntu twahuye bwa mbere nkaba numva mfite ibyishimo bitabaho nyine birandenga yarantahanye ngeza mu rugo amaje kungeza mu rugo ndamubwira uti rero ubwo navuye kuri moto nk'ugiye kumwishyura ariko yarambwira ngo se sista ngubwo ko ugiye kwirwa unyishyura ubwo ngira arimubaje uti mbwira momo yawe nambwira ngo ntabwo ngiye kukwishyura ngiye kugura nanjye agafanta ngeze rero niba nguriye fanta nanjye kamuguriye agafanta sha ubwo nashyiriye mbwiye imibare nshyiramo ndatekereza umuhe 50 umuhe 70 nyine nkumva ni ubufaranga buke busebetse sha nakubeshye namuhaye inoti ya 200 ndavuga utereka amuhe 200 nayo sinumvaga nyine ari make ariko navuga utereka bariyo muha umusore yarishimye arambwira ati sista ntabwo ibi bintu nari mbyiteze kuva icyo gihe twabaye inshuti rero duhana nimero tukajya duhamagarana tukasuhuzanya naragiye umusore ndamukumbura mve ngo icyumweru numva gajya ni nk'ukwezi nza kongera kujya kumusura muri ya gito y'amafuti cyakoze nyuma nza kumubwira uti rero ndi kugenda nkwiyumvamo kandi ndabona nzagenza kugusura kenshi ndashaka wimuke hano kuko hano haranjemo
nuko umusore namukodesheje gito y'ibihumbi ijana nziza nyine nzajya kumusurayo nkaba naryama nkaruhuka numva ko nta kibazo mbese numvaga ntangiye kumwiyumvamo kandi uri wakunze umuntu wumva ntacyo utamukorera twarakomeje tuba inshuti atangira kugeza kuntwara gusa nyuma imodoka yanjye yaje gukira ibyo kuza kuntwara birahagarara tukajya duhura bisanzwe twarakomeje rero turaryama na finally nk'ukwezi kumwe birangira dukundanye pe bimwe biri serious turahararana koko yababa we ariko abamutari n'indaya uguze imitoma yararaga ntera nararaga ijoro kandi ndabyuka njya mu kazi akararambira amagambo meza kuko nari mbikumbuye rero nuko nanjye ndagenda ye tujya mu rukundo umusore byagize dutangira kujya tunizerana tukaryamaniraho dutangira kujya turyamaniraho turagenda turahararana na urabizi urukundo rushyashya ukuntu ruba rumeze tukajya turyamana kenshi igihe kinini nkarariwe none nanjye ntangira kujya muhakari biwanjye akageza akansura akahareba akambwira ngo ndumukire ibintu nk'ibyo kera kabaye rero yaje kuntera inda mu by'ukuri we nyine ntiyari afite amafaranga pe ahagije ariko njye nari mfite amafaranga rwose pe urabizi kuva kera mva ntago nigeze nkena ngo nyine bikabije ubwo mu mafaranga make rero nari mfite byabaye ngombwa ko dukora ubukwe kuko natwise nyine ntari niteguye ndavuga uti rero abantu nibambona ntwise numva nyine nakaga byabaye ngombwa ko dukora ubukwe hoti hoti umva vuba vuba ibintu tutarabipanze tutarabiteguye nta n'umwaka ushize dukundana kugira ngo nyine ntabyarira mu rugo kandi urabizi mu rugo bamfata nyine nk'umukobwa w'icyitegererezo wabashije kwiga akagera kure nyine nuko baba bamfata ndavuga uti rero abantu bazi yuko ndi umuntu wiyubashye ugira amahame ngenderaho byariye mu rugo byaba ari ikibazo gikomeye sha divi buriya bukwe bwanjye buriya mwabonye nafashe amafaranga ndikwa nafashe amafaranga nyaha uriya musheri wanjye ndamubwira uti uzayatangemo impano mu rugo babone ko uri umusore wifashije ibindi n'ibyanjye nawe ntegura ubukwe ibintu byose mbyishyiraho ndabyikorera yaba amasare yaba ubukwe bwose nyine inzu yanjye niyo twatashyemo ariko ibyo mu rugo ntibari babyitayeho bakurikije impano bari babonye ngo umusore yari yatanze bari bazi ko nyine ariko twabihisemo kujya mu nzu yanjye ubwo nuko ubukwe buraba ibintu byose bigenda neza nubwo byari bigoye pe mve ngo no ku munsi w'ubukwe umugabo yatinze kuza byatari kubera nyine bwa buraya bwabo bwo kutanyurwa ngo yari yagiye gusezera umu ex ariko ubwo munsi sinari mbizi nuko gusaba umushuti wabimbwiye inyuma arambwira ati burya cya gihe umugabo atinda kuza mu bukwe yarari kurongorana n'uriya mukobwa bitugiye sinari mbizi yaje atinze ariko ubukwe buraba birarangira ariko nyuma y'igihe hari umuntu wampaye amakuru nambwe turiya mugabo ntuzamwizere uti ku munsi w'ubukwe ntiyaje amasaha ya n'aya uti njye nari mbizi ko afite ubukwe ariko yatinze arimo kurongora umu ex we nako n'ubundi buriya ngo bari bagikundana nuko nyine njye yambeshye ko nkunda kubera hari yabonaga mfite amafaranga yego ubukwe bwarabaye rero burarangira dutaha iwanjye mu rugo uwo munsi ntarabimenya impamvu yatinze bumva twari tukimeranye neza nari mwishimiye nta kibazo dutaha iwanjye mu rugo muri ya nzu yanjye ubwo umugabo nza kumubwira uti rero ntabwo wakomeza gukora ikimotari namuhaye amafaranga ajya gucuruza ibintu bijyanye n'imyenda inkweto ashinga iduka rwose rye bwite yigenga uko ashaka pfa kuba gusa rimwinjiriza amafaranga arenze ay'ikimotari nuko turabana ndavuga uti ibyo kuba ari umukene ntacyo bimbwiye ngiye niboneye umusore nikundiye ikindi uri umusore unkunda unyubaha twarabanye hashize ibyumweru bibiri rimwe nagiye mu kazi ntacyo nsanga yirukanye umukozi twari dufite azana undi mukobwa
naramaje ute se kuki wirukanye ura muko gutamvugishije arashoze by'umwaro bibiri arambira uti sheri mbabarira nari buze kugusobanurira utuye mukobwa nyine ambwira ko mukobwa ba ari inshuti ye kuva kera urumva ngari muri famiye ari inshuti ye cyane urumva banje kumbe cyuti no mu famiri yacu nari inshuti yange twarakoranye abayeho ntabi uti nta kazi afite utira navuze uti aya mafaranga duhemba umukozi reka nzana uyu nguyu bene wacu abaretse tuyaha ndebe ko hari uko nyine yakwigenza ibyo rwose narabyemeye ndavuga uti okay nk'umugabo wanjye rero nk'umugabo mu rugo reka ni kumuhakanira reka nanjye muho uburenganzira bwa kuri ibyo ashaka nk'umugabo mu rugo cyane ko ntari imeze ko ari umu ex we nuko ubuzima burakomeza umugabo tubana neza nta kibazo urumva nyuma yaho hashize igihe nyine tubanye twaje kubyara tumaje kubyara babize nyine kubera umwana inshuro nyinshi hari igihe utaryamana n'umugabo ugasanga nka nimugoroba umugabo abishatse umwana ashaka ibere urumva ntabwo umugabo yarongora ndi konsa umwana nkamubwira uti ihangane mbanze nsinzireza umwana nkamuha ibere umwana agasinzira nahindukira nkasanga umugabo yahise asinzira atarongoye nyine ibintu nk'ibyo iyo haje mu mwana nyine hari ikintu kigabanuka ubwo tutangira kujya turyamana nyine rimwe na rimwe gake gake ariko muri iyo minsi natangiye kujya nicura rimwe na rimwe nk'umwana nkanguye nabyuka nkasanga umugabo ntawe uhari mu buriri pe ariko simbyiteho kumbe yarabyukaga kansiga mu buriri akajya kurongora wa mukobwa ijoro rimwe rero naherutse kumusaba yuko turyamana ari mugoroba pe umwana nari nagize amahirwe yasinziriye kare nari nkumbuye umugabo wanjye kuko yandongoraga neza rwose nkishima mperutse kumusaba rero ko turyamana hari nimugoroba ndamubwira uti sheri ko nkumbuye ibintu waretse tukabikora nangira kumukoraho nkuko bisanzwe sha devi umugabo wanjye yarankatiye umugabo yari yagukatira uzi kumva isoni zikwishe arambwira uti sheri ndananiwe ntago nakurongorera ijoro reka nzareba ejo nuko yambwiye ndamwikinga ndamubwira uti sheri mbabarira ni ukuri maze iminsi ndi muri stress z'umwana ariko nkumbuye n'umugabo wanjye yarambwiye uti rwose wapi arankatira ndamureka uwo munsi ni wo munsi rero nabafashe hagati mu ijoro hari narabyutse njya kunyara ngarutse ndaryama uwo mwanya ndyamye yarabyutse yarazi yuko ubwo ahari ntigeze yanabyuka arazi yuko nsinziriye yarabyutse ndamureba gutya ariko ntiyambonye arabyuka mbona afashe swimmer arakenyeye arafunguye kandi dushe na toilette biva aho hafi y'icyumba cyacu ntabwo kundi uyu mugabo ahagiye yaragiye ajya kurongora uriya mukozi ikintu cyabaye nategereje umugabo iminota icumi mbona ntaje niko kubyuka ndaza ngeze muri salon mbura umuntu nanjye ngenda buhoro nk'umuntu uri kuneka mbuze umuntu njya mu gikoni mbura umuntu nari nketse ahari kagiye nko kureba amazi se cyangwa aje mbura umuntu sinzi ukuntu umutima wateye ndavutari cyangwa se abagiye kureba uriya mukobwa sinzi ukuntu umutima nyine watekereje icyo kintu ngenda ngana mu cyumba cy'uriya mukobwa kuko urabona inzu yanjye ni etaje umukobwa yararaga hasi naramanutse njya hasi ngeze hasi nkinguka muri koridoro numva byahanye inkoyoyo mwana we mbega agahinda deve wari wafata umugabo wawe ari kurongora sha naragiye gutya mitana nafungura icyumba nsanga rwose umugabo wanjye ari hejuru y'umukobwa ari kumurongora bakimbona basa nk'abikanze uwo mwanya baba barabyutse umugabo akenyeye swimmer ubwo wibuke bwo tumaze umwaka n'igice mbana n'umugabo ibiri ntiranuzura umugabo ubwo abaraje asohoka yirakaje ngo utemuza kukinjira mu cyumba cy'umukobwa utamu ubukiye umukobwa udakomanze ngo ubundi ubujya he abantu bambwira nabi kandi bafatiye mu cyaha urabizi abanyamafuti nyine umva ubwo nanjye nahise ndakara mfashe ka gakobwa mba ndagakurubanye
ye kare kaje gakinye gitenge mba nagafashe ndagakurubanye Yesu umugabo yaranyishye yaramwuti murekure uyu ntanaho muhuriye tundu inguzi giye twamenyanye ubwo ngira tangiye gutuka uwo mukobwa umbwira uti wanda yawe iryamana n'abagabo babandi umukobwa aranseka utuye umugabo uzigiye namumenye ambwira igihe bamenyaniye numva naye ntaramenywa uwo mumotari arambwira uti inguzi uramuzi wagituye hanaha bambwiza ukuri koko barambwira uti twebwe turakundana uti umugabo arambwira uti nge namuzanye hano kuko namukundaga nta yindi mpamvu uti buriya wowe sindigezera nagukunda umugabo iryo joro yarampindutse ikintu cyanandakaje n'ukuntu nimugoroba namwingingiye kugira ngo tubikore akabyanga basi iyo nimugoroba se kuba yansabye nkabyanga akabigira impamvu nari kubyumva ariko reka da wembwe ko gusa atigeza nkunda uwo mwanya nararakaye uwo mwanya mita mvuga uti munsohokere mu nzu nfata umukobwa natangiye ndamukurubana ngira ngo ansohokere mu nzu divine agiye kumva numva urushye umugabo yankubise urushye ngo hariye mana we umugabo arambwira uti iyi nzu ni yacu twese wa mugore we twumvikane urayinsohoramo nkande ndumirwa kubera umujinya iryo joro nahise nzamuka nese nsubira hejuru mfata imyenda mike yamfata uruhinja rwanjye nkubita umugongo iryo joro nahise mpamagara imodoka iza kumfata ntabwo nari butware kuko numvaga umutwe wandiye nahise mpamagara umuntu uza kumfata wundi w'umushoferi tuziranye arantwara nsubira kwa mama ubwo hashize ukwezi nibera mu rugo gusa nibaza uko nzisubiza urugo rwanjye nimva nkumbuye n'umugabo wanjye kuko nubwo yampemukiye ariko ndamukunda pe numvagana namukumbuye urabizi uri umuntu atashurashuye mu bagabo benshi uriya mugabo wanjye ni uwa kabiri twaryamanye nyine uba wumva ari umuntu w'igitangaza kuri wowe none uwo mwana abura kumva bikora neza kurusha uwa mbere umva sinzi uko nabikubwira uriya musore naramukunze natekerezaga ibintu byose nakoze kugira tubane nkumva umutwe ndakunze nuko gwashize ukwezi nibera mu rugo ntekereza uko nzisubiza urugo rwanjye n'umugabo wanjye nibwo hashize nk'iminsi ibiri nagiye kubona mbona umugabo aje mu rugo aje gusaba gatanya aje azanye ibipapuro arambwira uti ndagira ngo sinye hano dukore divorce nta kindi kintu cyatumaga bimbwira ko ari ukugira ngo ntware imitungo nabuze icyo nkora umugabo ndamubwira uti koko ibi bintu wabitekerejeho arambwira uti yego sha gatanya narayemeye twagiye umunsi wo gusinya nyine burundu twagiye kuyikora gusa hagataho inzu ya etaje twabagamo nari narayihawe na mukuru wanjye nyine wabaga hanze kuko yararagiye hanze bihangira ashatse kire y'umugabo ababize mu kazi arambwira uti rero ugenda ufatira iya nzu ibi yawe yego twese ibi yawe ni ndamuka mbonye ukonza ibyangombwa byose nzabikuzuriza nta kibazo ni gift yawe nkwaye nka murumuna wanjye ubwo mukuru wanjye kuko yari ataraza rero ngo mpindurire ibyangombwa yari kimwanditseho yego ubwo rero gatanya twagiye kwisinya twese tugiye gusinya nyina rupapuro baduhaye twese turi businyeho dusanga nta kintu nyine cyo kugabana n'ubundi gihari mbese uretse ibikoresho byo mu nzu gusa nta kindi kintu twari bugabane ubwo mwanya barabidusomeye bamaje kubidusomera nyine ibyo turi bugabane ako kanya hisa atangira kumbwira ngo sheri ariko ngo ndi kukureba ngo narebe ukuntu usa nareba n'uriya mugore ndi kwirukira nkabona naho muhuriye uti ndumva nahubutse uti mama w'umwana wanjye uti ndi kukureba gutyo uhetse umwana nkumva umutima uri kundya mu mutima ntangira gutekereza ari kubivuga koko ukankunze cyangwa nuko yumvishe tugiye kugabana ibikoresho byo mu nzu gusa nabyo rega kandi birahenze arambwira uti rwose nahubutse uti ngiye ibintu bya gatanya ndumva umutima utari kubinyemerera atangira kumbuza gusinya ansaba ko twakiyunga arambwira uti mbabara basi twiyunge cyangwa umpige mbanze ntekereze neza ibyo ndimo uti ndumva nanone umwana wanjye nashaka yuko ankura akura ari kure yanjye umva arambwira uti rwose narahubutse umva
narabyanze ndambwira ute hoya wabikoze wabitekerejeho nabonye ari ibintu ari waragambiriye kugeza naho uza n'ura mukozi ariyo gahunda ufite ndabwira ute hoya ntago byakunda umva uwo mwanya yaranyinge ndabonye nanza ahita yikubita aragenda atadusinyiye wari uri kudusinyisha agarutse sanko umugabo yagiye umugabo arambwira uti nisa agiye kubera iki kare waje gusaba gatanya ikintu gitangaje yaragiye ageze mu rugo asanga wa mu ex we cyangwa se ndaya yuko namwita kose nyamwibye ibintu byose yagiye amwibi inkweto zimwe yaraherutse kurangura ziri mu rugo yaratarajyana mu iduka umva afata ni modoka ye abari anayatwara ibintu byo mu nzu natwe ubwacu bikoresho byo mu nzu mwe na bimwe yabyibye laptop ibintu byinshi ubwo ibintu byari mu biramukomeranye nyuma y'icyumweru rero umugabo yatangiye kunsaba imbabazi ngo nidusubirane arambwira uti mugore wa mbabarira ndakwinginze urantagara umugore nta nubwo akwiye kumbera umugore uti mbabarira dusubirane mu byukuri njye ndacyamukunda pe Dive uko niko kuri uriya mugabo ndamukunda mana kuva umunsi wa mbere turarana akandongora narariye umureti uriya munsi nahise mukunda umva nubwo nzi ko yampemukiye pe ndamukunda kandi numva nanone nshaka ko umwana wanjye yakura ari kumwe na se ariko nanone nkagira amakenga ko nimubabarira ashobora kuzongera akampemukira kubera yuko nkeka ko ashobora kuba atarigeza nankunda koko niko yambwiye uti sinigeze nkukunda kandi ndakeka atarambeshye kuko twabanye twihuse tutaramarana igihe nyine nanjye nahise nihutisha ubukwe tutaramarana igihe ahari we byari by'agahararo ariko njye namukundaga by'ukuri rero bigatuma numva mbuza amahitamo nkavuga se ko umugore n'umugabo iyo babanye nta kindi bashyira imbere uretse iterambere ry'urugo rwabo ubu koko nituguma gutera imbere gutyo sibyo bizatsubiza ko bizarushaho guhomba byinshi nyuma yaho aramutse mpemukiye ariko nanone ndavuga uti umwana wanjye akeneye gukura reba papa we nanone nkumva mbuze n'icyo mpitamo nkumva biranshanze Devi nkoreke mubabarire njye ndamukunda pe umve ngo yanansabye imbabazi numva ngize impuhwe numva nahitamo babarira ariko ndavuga uti reka nze mbanze basi nkubazeho numve icyo bitekerezaho